ibyo ukora mu munsi bishobora kwangiza laptop yawe, ariko ntugire ikibazo. Ndi hano kugira ngo wereke uko wabikosora. Dore amwe mu makosa 5 ukora buri munsi ashobora kwangiza laptop yawe n'uburyo wayakosora. Icya mbere, ikosa rya mbere dukora, guhora ucometse laptop yawe. Guhora ucometse laptop yawe ntabwo ari byiza kuri batiri ya laptop yawe. Iyo uhora uyicometse, ubundi laptop igomba gukora, byibura igomba gukora muri range ya 20% na 8%. Hagati iyo igeze kuri 80% byibuza niyo wayicomora, aho nta kibazo laptop yawe bishobora kugira. Ikindi igeze kuri 20% iguhaye warning, 20% cyangwa 15% itarazima ikaguha warning ukayicomeka. Aho ngaho ari byiza, bituma batiri yawe imenyera, bigatuma batiri yawe imera neza, ikaba itagira ikindi kibazo. Ikosa rya kabiri, irindi kosa rya kabiri dukora, gukoresha laptop yawe ku gitanda. Gukoresha laptop yawe ku gitanda cyangwa kuri tapi bituma idahumeka neza. Mu kudahumeka neza bituma ishyuha. Mu gushyuha bituma bimwe mu byuma by'imbere bishobora kwangirika, nka fani cyangwa processor yayo, ibintu by'amaheatsink. Rero icyiza ni ugukoresha ku meza akomeye, ukirinda gukoresha ku bintu by'amamatera. Ikindi ushobora gukora ni ukuba wagura stand ukajya ituma izamukaho gatoya, bikaba byatuma ubona umwuka neza, igahumeka neza, ukaba yabasha gukora neza. Icya gatatu, kuba desktop yawe yuzuye. Desktop yawe ugasanga yuzuye amafayilo, amavideo, amakashi, ibintu byose ugasanga byuzuye kuri desktop yawe. Ntushobora no kubona background cyangwa se wallpaper kuri desktop yawe. Biriya nabyo bituma laptop yawe igenda gakeya. So igisubizo ni uko ushobora kubishyira mu mafoda ukagenda ubitunganya neza. Ikindi ukaba wakoresha zimwe muri software nka disk cleanup, ibiri suggested muri Windows, ukaba wayishyiramo, ukaba waklininga, ukaba wagenda ubishyira mu mafoda, bituma laptop yawe biri ku murongo. Ubwabyo ibyo bituma nawe uba ufite gahunda, ibintu byawe biri ku murongo, kandi ikindi bituma laptop yawe iba imeze neza, yihuta. Ikosa rya kane, kudasukura laptop yawe. Kudasukura laptop yawe mvuga ni igihe ifite ivumbi muri fani, ugasanga yuzuyemo ivumbi. Ikindi ni ukuba harimo nka porogaramu zitari ingenzi, ugasanga ufitemo software zitari ngombwa. Ibyo bintu nabyo bituma laptop yawe ishobora kugenda gakeya, igakora nabi. So igisubizo ni uko nimba laptop yawe isa nabi, ifitemo ivumbi, ushobora gushaka ikintu cyabugenewe ugahuhamo kugira ngo ikure muri la vumbi, ikabasha guhumeka neza. Ikindi porogaramu zitari ingenzi udakoresha ukazikuramo, bituma laptop yawe ikora neza. Icya gatanu ari nacyo cya nyuma mu byo nateguye, kwicara nabi. Kwicara nabi uri gukoresha laptop yawe ni ingaruka ku mubiri wawe, ku buzima bwawe. Kwicara nabi uri gukoresha laptop yawe bishobora gutuma ubabara ijosi ndetse n'umugongo. So icyiza ni ukwicara neza. Kwicara neza mvuga kuba wakoresha stand bituma utunama ngo ijosi ryawe ribe ryagira ikibazo. Ikindi guhagarara, nimba ukora wicaye cyane nyuma y'isaha, biba byiza iyo uhagaze kugira ngo uruhure umugongo n'ijosi, then ukongera ukicara. Mu gihe udafite ameza ashobora kuba yabugenewe ku buryo ushobora kuyazamura cyangwa ukayamanura, mu gihe ushobora gukora uhagaze cyangwa wicaye, ushobora kuruhukaho gatoya ukongera ugakomeza ugakora. Nimba hari kimwe muri ibi wakoraga, ushobora kubikosora ukagira ukuntu ukora ubungubu, noneho wongera gukora ibintu byawe neza kugira ngo ube laptop yawe wayishyira ku murongo, nawe ukaba washyira ubuzima bwawe ku murongo, ukaba utagira ikibazo ugira gitewe na laptop yawe, ndetse na laptop yawe ukamenya uburyo uyikoresha. Nimba hari ikibazo waba ufite wakandika muri comment, ibuka gukora like, comment and subscribe. Thank you very much. Ciao ciao.